buriya uyu mugabo twagiye tugendana igihe kinini bitewe mu rugendo rwa Gasogi rwo kumukura mu muhanda, hari aho yagenze n'amaguru, hari aho mbega twazamutse imisozi tuzamuka iyindi, hari aho yageze baramufunga, mbega urwo rugendo rwose ni Gasogi yanambagaho. Mbere na mbere aha turi ni muri Reggie Banks Entertainment cyangwa se Reggie Banks Limited. Reggie Banks ni company yanjye ikora ibintu byinshi, harimo na kids entertainment na entertainment muri rusange. So ubu mw'iyi minsi rero dufite movement yitwa Fresh and Clean, iyo gufasha ni label recording label yo gufasha abahanzi muri rusange. So it's a newest label hano mu Rwanda, iri gutangira, ibintu byose birahari, studio irahari, producers barahari, mu minsi mike murababona. So ibijyanye rero na contract nibyo nshaka kujyaho, by'umwihariko kuri kontra ya Gasogi n'umubyeyi we. Si ubwa mbere kontra ikozwe. Urugendo TV nukuri genda bemera. Komeza kugubwa neza aho uri hose bashaka gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ndagusuhuje cyane, nitwa Sam Gakire. Jerry arahabaye n'ubundi kuri kamera z'Urugendo TV. Uyu munsi urugendo rwacu rutwerekeje hano kuri screen zanyu, muri kuhabona abantu batatu. Ni Mama Gasogi ari hagati, ndetse na Reggie Banks cyangwa se umwite Regis bitewe n'uburyo ubyumva. Mama Gasogi, kaze ku Rugendo TV, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Meze ute? Meze neza, ndashima Imana. Twongeye guhura n'ubundi igikorwa wari mumaze gukora mu kanya, nicyo nabonaga ari amasezerano mumaze gusinya, n'amasezerano y'imikoranire ari hagati ya Gasogi n'umuntu ugiye kumufasha. Ubyakiriye ute ko ubonye umuntu ugiye gufasha umwana wawe mu bijyanye n'umuziki? Ndumva kuba mbonye umuntu ugiye gufasha umwana wanjye mu bijyanye n'umuziki ni ibintu byiza by'agaciro binshimishije, ariko n'ubundi ntago ari uyu munsi amufashije gusa, ahubwo ukurikiranye amateka ya Gasogi kuva kera, niwe muntu wa mbere wamugezeho agiye mbega mu bintu byo kumukura mu muhanda. Mbega niwe muntu wa mbere wamugezeho, niwe muntu wa mbere wamufashije, niwe muntu wa mbere wamubaye hafi. Ubwo rero kuba bakomeza gukorana mu bintu byo muziki ntacyo bintwaye rwose, ni byiza, ubwo birashimishije. Twagiye tubona Gasogi ari mu maboko y'abantu bagiye batandukanye benshi, hari n'inkundura yigeze ibaho mu minsi ishize, urabyibuka ya Chano ye. Hari uburyo abantu benshi bagaragazaga ko bashaka kumufasha. Kubera iki birangiye uhisemo uyu mugabo? Oya, ubundi kumufasha, umuntu wese ushaka kumufasha yamufasha, ariko noneho buriya gufasha umuntu biratandukanye. Buriya hari umuntu ushobora kuvuga ati Gasogi ni umuhanzi, wenda reka mutere inkunga musohorera indirimbo imwe. Urabizi gusohora indirimbo biragora, birahenda. Hari n'undi muntu ushobora kuvuga ati Gasogi wenda ku ishuri bwafite umusponsor umurihira ishuri nta kibazo, ariko ushobora kuvuga ati wenda se akeneye iki, ukaba wamufasha mu bundi. Ariko hari n'umuntu ushobora kumwitangira. Urabona ibintu by'imiziki ni urugendo rurerure, ushobora kureka akazi, akareka ibintu byose, agahagarika imirimo ye akamukurikirana. Urumva rero biratandukanye, n'ubundi abamufasha baracyahari, ariko kumukurikirana buri munsi mu rugendo rw'imiziki ni rugendo ruba ari rurerure, usaba kwitanga, mbega ntabwo rusaba gukora hari ikintu runaka ugamije, bisaba kwitanga kubera urukundo. Ubwo rero uyu mugabo Banks ni umwana mwiza kandi akunda abana. Ndatekereza mu gihe cy'umwaka wa 2019 hari urangira, hari igitaramo Gasogi yakoze kuri Sanitas, ahantu Banks akorera, ahantu yakirira abana, ahantu mbega ubona ko aba ari kumwe n'abana cyane. Rero abana, buriya umuntu wegera abana aba afite ibintu byinshi yihanganira, amafuti y'abana nawe urabizi, akamenya ukuntu atwara abana. Rero Banks rwose urebye ukuntu yagiye afunga akazi ke akagakora wenda nabi, akita kuri Gasogi, je kuba yakongera kumufasha ntacyo bintwaye rwose, mba numva ntacyo bitwaye. Kandi kubera ko
urebye nka poroje bafite cyangwa ibintu byo gukora hano imbere byo kugenda basura abana mu muhanda, babashishikariza kuva mu muhanda, babakoresha ibiganiro, babafasha uko bashoboye. Regis niwe ubishoboye kuko niwe muntu ubasha kwegera abana cyane, akamenya uko abatwara, mbega nuko akabasha kubihanganira. Niyo mpamvu nanjye numvise rwose kongera kubana na Gasogi ntacyo bitwaye. Kongera kubana nawe ntacyo bitwaye. Tujya dukunda kubona abantu baba bafite umuhate wo gufasha abana, ariko ugasanga ababyeyi babo abantu babagiye mu matwi, bagarutse kongera ntago barebye imvune b'abantu bageze bari gufasha abana babo. Twarabibonye ubwashize kuri Irene, reka nabivuge gutyo, aho mama wa Vestine na Dorcas yaje kuri Krama avuga ati byagenze urya bitewe n'abantu bari bamugiye mu matwi. Uzabyitwara mwute wowe kugira ngo umwana wakomeze gufashwa, kuko nimba uzi ko umuntu ugiye kumufasha amukunze kandi yamuhangayikiye kuva kera? Ibyo ngibyo byo kuvuga ngo bye ntabwo izo ntambara njya nkunda kuzijyamo, gusa hari intambara zikuzaho utazishyize muri gahunda ukabona zikuguyeho. Ariko shingiye uburyo mu gihe gishije hariho intambara mbona zigoye, zikangwaho ntanazizi, ntazi ngo bimeze gutya, ntazi inzira, ntazi ngo biracaha. Byari ibintu bibabaje kandi binakomeye cyane, bisaba kugira umutima ukomeye. Buriya uyu mugabo twagiye tugendana igihe kinini bitewe mu rugendo rwa Gasogi rwo kumukura mu muhanda. Hari aho yagenze n'amaguru, hari aho mbega twazamutse imisozi tuzamuka iyindi, hari aho yageze baramufunga. Mbega urwo rugendo rwose ni Gasogi yanambagaho, sibyo? Ubwo rero nshingiye byonyine imvune yavunikaga njye niboneye n'amaso yanjye. Intambara z'abantu, intambara ntizizabura, ariko abantu bagomba kugira uburyo tugomba kwitwara mu ntambara, kenshi ko turi n'abantu bakuru. Buriya uzirinda umuntu wakubwira ngo kanaka ngo ibiki n'ibiki, ahubwo wowe ubwawe uzatuze urebe umuntu muri kumwe uwo ari we, kandi nta nubwo wamenya umuntu, ahubwo hamwe no gusenga Imana ibintu bizagenda neza. Gusa njye umwana wanjye kuva yabana kandi ni ukuri kuva yava mu muhanda 2018 niwe muntu babanye, niwe muntu wamubaye hafi. Nubwo wenda hari abaterankunga bamufashaga, ariko bari bari kure, nta muntu wari uzi ubuzima bwe bwa buri munsi uko bumeze, niwe muntu wamubaye hafi. Rero shingiye mu gihe twabanye kimungana gutya, rwose intambara zizaza nanjye ndi mukuru nzihangana. Kandi buryo Bibiliya iravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Rero hari igihembo utabona utagize kwihangana. Iyo umuntu yihanganye rero, kwihangana bitera kunesha. Intambara mu isi niziza ko zizaza tuzazihanganira nta kibazo. Amasezerano uyasinye ufite ka Bibiliya? Ngewe buriya rwose ntakubeshye, Bibiliya ni intwaro yanjye ngewe ngendana buri munsi, kubera ko nge nabayeho mu buzima bwari bukomeye, bwari bukakaye, nta muntu wigeze amenya uretse Imana yonyine, niyo yandengeye. Rero igihe cyose mba numva nagendana n'ijambo ry'Imana, mba numva igihe cyose nagira umwanya nkafata umwanya wo gusenga. Icyo nakora cyose mba numva mpaye agaciro gusenga kuruta ibindi bintu byose. Ubu bifata umwanya wo kubisengera no kubiragiza Imana? Mfata umwanya wo kuvuga ngo Mana utwubakire ibintu bifite umumaro, ibidafite umumaro byigizeyo. Kuko igihe twabane n'ibintu bitagira umumaro ni kera. Uyu munsi rero Imana ikwiye kuduhindurira amateka, ikaturengera, mbega kandi n'ukuri zaturengera. Ntago izirengagiza intore zo zitakira ku manywa na nijoro, nzi ko izatugirira neza. Harakoze cyane mama Gasogi. Ibintu byose tuba tugomba kubanza kubiragiza Imana kugira ngo itujye imbere muri byose. Gasogi vipi? Sawa. Wishimye? Se umuntu yishima kubera iki? Izi nsobanurira. Erega ibyishimo ni ibya buri wese. Wewe ko nkuzi yuko ubushaka ariko mbabara. Size Imana yakoze. Dufitanye beef.
ngewe dufitanye bifu nyine zizavugwe nyuma. reka zizavugwe nyuma tubanze turebe ibyayo amasezerano yawe. Banks, amakuru yawe bimeze bite? Amakuru ni meza Sam, amakuru yawe. Amakuru nanjye ni meza. Yes. Uyu munsi turi hano kubera ko waruje gukoresha Gasogi amasezerano usinyanye n'umubyeyi we. Igihe cyose mumaranye kubera iki amasezerano ajubu? Icyo kintu ndashaka kugisobanura ku buryo buri bufatika, ku buryo buri muntu yumva ibyo ari byo. So mbere na mbere turi ni muri Reggie Banks Entertainment cyangwa se Reggie Banks Limited. Reggie Banks ni company yanjye ikora ibintu byinshi, harimo na kids entertainment na entertainment muri rusange. So ubu mw'iyi minsi rero dufite movement yitwa Fresh and Clean, iyo gufasha ni label recording label yo gufasha abahanzi muri rusange. So it's a newest label hano mu Rwanda, iri gutangira, ibintu byose birahari, studio irahari, producers barahari, mu minsi mike murababona. So ibijyanye rero na contract ibyo nshaka kujyaho, by'umwihariko kuri contrat ya Gasogi n'umubyeyi we. Si ubwa mbere contrat ikozwe, ariko uburyo zagiye zikorwa ni ubwa mbere ikozwe mu buryo bw'umwihariko. So iyi contrat ntabwo ari contrat wenda navuga ngo ifite clause nyinshi cyane, ifite ibiki n'ibiki, kuko uyu we twakoranye ni umwaka wa 3 dukorana, no wa 3 niba atari 2 n'igice gutyo dukorana kuva avuye ku muhanda kugeza ubu ari King David. Mu mwanya arakubwira icyongereza. So uko byatangiye rero, byatangiye ari umuntu wamufashe kuri YouTube, amufata, abantu barabibonye, amukamera musanze ku muhanda, aramubwira ati ririmba. Ubwo yarageze igihe yaririmbaga bakamuyijana. Ubwo umunyamakuru arahamusanga ku muhanda, yamusaba ijana, ati nkuririmbe ijana. Umunyamakuru aremera, aririmbye, umunyamakuru akomereza amukoresha interview. So nge narayikurikiye, hari aho yagize aravuga ngo papa yabaye Babylon, aragenda ko kana abantu bose barakazi n'ibindi ukabona n'umwana ufite talent, ufite na passion, ufite n'ubushake bwo gukora. So ngiye mitangira initiative yo kumushaka, ko ari ukuntu abanyamakuru bagenda akasanga umwana ku muhanda ufite talent, akamukoresha, yarangiza bikayishiriraho, umwana n'ubundi akaguma aho ngaho. So nahise njya kumushaka, ngi wabo aho babaga hitwa ku Gatare, mbanza kumubura, nsubiraho umunsi ukurikiyeho. Ariko uko namushakaga nakomezaga njya no mu message yo kuri YouTube, ma commentaire, nkareba uwanditse byiza, ushaka kumufasha, ko nge numvaga nshaka kumufasha, ariko numva ko nkeneye n'abandi bamfasha kumufasha, birumvikana. Hanyuma aho ngaho nibwo nabonyemo umuntu witwa Rosa, aba muri Canada, yanditse ngo uyu mwana mumuze nawe muha akagare, ko yari yavuze ko ashaka akagare. So ibyo ndamubwira, mpita mwandikira direct nyine muri commentaire, ndamubwira ni umwana nshobora kumubona si igare, umwana ari ku muhanda, n'umuha igare umufashije kuguma ku muhanda. Ku mwana ubonye igare n'ubundi umufavorije kuguma kwirukanga, kuzerera, you know. Nabwo nabwo ikintu twakora, reka ibintu bye tubitekereze mu buryo bunini, tumufashe icyo akeneye gufashwa. Ubwo aho ngaho natekerezaga gufasha impano ye, kumusubiza mu ishuri, ibintu nk'ibyo ngibyo. So ntangira kubitrackinga, ubwo niho haje kuvamo ibintu byo gukora foundation. Twarayikoranye n'uwo Rosa, ubu ntabwo ari we umufasha ariko yaramufashije icyo gihe, dutangiza foundation. Ubwo narimo nsobanura kuri contract. Dutangira iyo foundation, uyu twamusinyishije mu rwego rwa foundation, ko ari umwana wa foundation, uvuga ngo umubyeyi warabyibuka. Hanyuma ayo masezerano n'ubundi nge nayagiyemo nk'uzamukurikirana ku mpano ze, ko nari n'umukozi wa foundation icyo gihe. So iyo niyo yari contrat ya mbere, turakorana, bigera igihe bizamo ibindi bibazo, mwarabibonye bihoraho nyine.
biba ngombwa kumva muri foundation njya ku ruhande nsubira mu byanjye baragumana bigeze nyuma nabo biranga umwana asubira ku muhanda ngira ngo ari n'ikiganiro mwakoze n'umubyeyi abisobanura ubufasha bwabuze abamufashaga bo ngabo nyine iyo foundation yamubwiye tugenda byarangiye. So icyo gihe rero nibwo natekereje n'ubundi ndavuganirika ngaruke mu ibi bintu ko nabaga mbikurikirana n'ubundi nubwo twasaga n'abadakorana abani bugasubiye ku muhanda ubwo wenda uyo sponsorship yo kumwishira ishuri ko twari twaramutangije King David ishura amafaranga menshi nago yayabona no gukora fundraising sintekereza ko byahita bikunda ariko hari uburyo twagomba gukoresha akongera kubona indi sponsorship nibwo nyine twabigiyemo tujya inama ndamureba turaganira dutekereza icyo gukora turafatanya nka famille dusubira kuri media dukora ibyo twakoze arongera abona sponsorship. So ubu ngubu rero impamvu ya kontra impamvu mvuga nyisobanure burya ibintu byose biba byiza bifite inyandiko gukorana nawe kontra sukwenda ntamwizeye cyangwa se suko nawe atanyizeye cyangwa se suko hari indi nyungu iri behind ahubwo nukugira ngo ibi bintu tugiye gukora nkuko namufashaga hari inyandiko ihari indirimbo ya mbere ya kabiri ya gatatu ninge twazikoranye nkuko namufashaga hari inyandiko ihari iri under foundation ubu ngiye kumufasha tutari under foundation ariko ari under me ubwo ni mu rwego rwa music ndi kugira ibintu abantu babyumve neza ndabizi mukunda Gasogi muri benshi ngiye icyo ngiye kumufasha ntago ngiye kumugenda ngo ngume mwishurire ishuri King David ko kugeza ubu afite umupapa umubyeyi umwishurira ishuri umufasha yamuguriye ibintu byose yamuguriye laptop computer yamuguriye phone Gasogi bafite telefone arabana nimero yamuguriye smartphone bashobora guchatinga ashobora gukurikirana amasomo ye kumurabizi mw'iki gihe ibintu byinshi tubikora online. So umupapa rero nagakunda ko tumuvuga ariko ubu buryo bwo ntekereza ko nta kibazo ndakeka ko Gasogi nawe aragushimira natwe turagushimira na mama wiwe aragushimira ya ni ikintu gikomeye gufata inshingano zo kwishurira umwana utabyaye kamugirire mu kavuga uti umwana sinshaka ajya ku muhanda menshi yiga King David ishura amafaranga menshi ariko nta na rimwe Gasogi arajya ku ishuri afite ikirarane atarishurirwa yishurirwa mbere uko ajya ku ishuri. So nuvango ibyo ngibyo by'ishuri urumva ko hari umufasha iby'umuziki nibyo wenda nabonaga harimo akabazo gutya na gutya kandi afite impano ye nitwayipfukirana abandi bana barabafite impano za gukina football muri vacances bakina football hari abafite impano yo gukina basket muri vacances niyo bakina hari aboga swimming pool nawe impano ye no kuririmba. So iyo mpano rero nitwayipfukirana turamufasha kuko nabikunda nicyo ngiye kumufasha ariko bidakuyeho ko umuntu wese wumva hari icyo ashaka gufasha Gasogi haba mu buzima busanzwe mu rugo haba mu mpano ye mu muziki imiryango irafunguye no umuhungu wanyu muramuzi mwamufashije kuva kera kandi ntabwo azabatenguha ari kugenda akura neza agwiza ubwenge n'umwana ushimishije. So muri make rero contract twakoze ni nka sign nta bindi bintu byinshi birimo ibihe bikorwa amasezerano twagiranye no kuvuga ngo aragaragaza ibyo Reggie Banks agiye gukorera Gasogi muri ibyo ngibyo harimo kumufasha mu gusohora indirimbo harimo kumufasha mu gukora amashusho harimo kumufasha muri promotion y'ibihangano bye hanyuma hakabamo no kumufasha muri discipline y'ibijyanye na music kumufasha mbese mu bujyanama mu bijyanye n'umuziki. Hanyuma hakabamo ingingo ya kabiri ireba umubyeyi we ni ingingo yemeza ko umubyeyi we ibyo bikorwa byose yemera ko bigiye gukorwa hanyuma nawe agasabwa
kwirinda kuba yajyana umwana mu bikorwa byabangamira izo activite zacu nka label nka recording label arimo, kuko ni umwana mutoya akeneye umuntu umuha line ngenderwaho. Urumva nk'umubyeyi arya anashobora kumuhamagara ati Gasogi twamukoresha ibi n'ibi. So ibyo bisaba ko nkanjye nk'umujyanama we tubiganiraho n'umubyeyi tukumva koko niba ntacyo byangiza mu byo turimo. Ntago tulimita abantu bashaka gukoresha Gasogi. Ushaka gukoresha Gasogi wese, Gasogi ntuzi gukina na filime byose ubundi kibaho ku isi cyose nta kidashoboka. Abashaka gukoresha Gasogi muri sinema, afite talent yo gukina sinema. Abashaka kumukoresha mu byo kwamamaza yenda product zanyu, abafite ibintu by'abana, Gasogi ashobora kubamamaza agakora indirimbo yamamaza ibikorwa byanyu. Ibyo byose biremewe. Igisabwa nuko uko byakorwa kose habaho kuganira hagati ya management yariyo twe na mama we umubyara, kuko nanjye hari ibyo ntago ngomba kugira ibyo nkora ntabisabye umubyeyi we. Ko hejuru y'ibi ngibi byose by'imiziki n'ibiki, uyu ni uri hejuru, ni umubyeyi w'umwana. Ashatse na mu gitondo yabyuka akavuga ati ibyo bintu by'imiziki umwana wanjye mbimukuyemo nta kibazo. Hanyuma hejuru y'ibyo byose tukaba tugomba kugendera no ku by'umwana yifuza. Nigeze kumva umubyeyi bavuga ku bijyanye no gufasha abana bo ku muhanda, byo bimeze bite? So iyo nindi projet wenda nari kugarukaho nyuma, ariko reka nyivugeho. Nuvuga ngo muri amasezerano tugiranye harimo ibikorwa tuzakora, twamaze gukorera plan, kuko twakoze amasezerano ready tumaze dufite plan y'ibyo tugomba gukora. Byari mu kindi cyiciro cya gatatu cy'amasezerano. Gasogi muramuzi ko yavuye ku muhanda. Byari bigoye, ntabwo ni ibintu nyine byabaye mu buryo butunguranye. Yarabayeho n'abasyaga ibyuma, yarabivuze ahantu henshi. Yahahiye urugo, uyu yahahiye urugo afite imyaka 8, akajya ajya gusyaga ibyuma akabona amafaranga akajya guhaha. Mukecuru byari bitameze neza muri icyo gihe, na mushiki we nawe bitameze neza. Yabivuze ahantu henshi, afata iyo initiative. Ariko nubwo ubu ngo ameze neza, iyo memories ziracyagaruka. Mvuga ngo niyo turi kumwe tugenda, kwa nk'igihe dupanga nko gusohoka, tugasohoka twanyura ahantu hari utwana turi ku muhanda, ukabona nyine ashaka kumera nkaho bavugishije, kambwira ati nta gihombo ufite tubahe. Hari n'igihe nawe bayafite ukabona haye umwana igihombo gutyo, ukabona nyine hari umutima gifite, urukundo gifitiye babana yasize hari ahantu. Ariko ataruvuga ngo ashaka gusubirayo, ahubwo ashaka yumva yifuza ko amahirwe yagize nabo bayabona. So ibyo bintu rero twarabidevelope nyine, dupanga umushinga witwa HOTS, HOTS. Ni mu magambo arambuye ni Hope on the Street, icyizere cy'ubuzima, niko nabisobanura mu Kinyarwanda. Icyizere cy'ubuzima ku bana bo ku muhanda, it's Hope on the Street. So iyo ni foundation ya Gasogi, ni movement igiye gutangira. Turacyabidevelopa, turacyareba ubushobozi buzava, turacyareba uko tuzakora. Ariko mu byo tumaze gupanga harimo, ntekereza ko nawe uzadufasha. Sam Gakire ni umuntu ugomba kuba hari, ko ibintu ndabizi ko bikunda gufasha abana, gukura abana ku muhanda. Dufite gahunda yuko nuvuga ngo mu bana bari ku muhanda harimo abana bafite ibyiciro bibiri bitandukanye. Hari abana bisanze ku muhanda kuko nta kundi babigenza, akavuka wenda akabona avukiye ku muhanda, akahakurira, akabura ahandi ajya, akahaguma. Hakaba ikindi cyiciro cy'abana bagiye ku muhanda kubera ibibazo biri mu muryango, cyangwa se ubukene, cyangwa se kumva ariko nyine babyita uburara, kumva adashaka kuba mu rugo akajya mu muhanda. So ibyo ni ibyiciro bibiri. Bivuga ngo gahunda dufite, icya mbere, uyu ni icyitegererezo cy'abana bavuye ku muhanda, yawuvuye atera imbere, ubu yabaye undi muntu. Arashobora kuvuga Icyongereza, ari kwiga neza, ikigo cyiza, nta n'ikindi gitekerezo afite cyo gusubira ku muhanda. Ntekereza ko niyo yakena tutasubirayo.
so abo bana rero ikintu gahunda tubafitiye ni ukubegera ni icyambere twamaze kubishiraho twamaze kubifixinga muri HOTS ni HOTS kugira ababyumve neza O ta na sa HOTS Hope on the Street tuzajya tujya ku muhanda buri weekend ya nyuma y'ukwezi ubu nuvuga ngo tuzakorana na platform za Gasogi n'izacu nyine nka label buri weekend tuzajya tugenda ku muhanda tujyane na Gasogi n'umubyeyi we tujye gushaka abana bari ku muhanda aho tubashije dusangire nabo tubaganirize Gasogi so iyo movement rero nuvuga ngo hejuru y'ibyo ngibyo byo gusangira nabo nk'ubu ngubu twamaze guselecting ubu already dufite abana 20 twamaze kugeraho dufite gahunda yo kubafasha harimo byiciro byombi navuze haruguru nuvuga ngo abana tuzaduselectinga dufite gahunda yo kubakorera ubuvugizi twavuga tuti uyu mwana arakeneye iki akeneye wenda gusubizwa mu muryango ko yavuye mu muryango kubera wenda uburara cyangwa amakimbirane ari mu rugo cyangwa inzara wenda iri mu rugo ibyo bintu tubikorera ubuvugizi turebe inzego zibishinzwe ko igihugu cyacu izo nzego zose zirimo zishinzwe ibyo bintu tubagerereyo dufasha abana basubizwe mu rugo hanyuma icyiciro kindi cy'abana bari ku muhanda kuko nta handi bafiteho kujya ibigo nabyo birahari bifasha abana nk'abo ngabo tubakorera ubuvugizi tubashakira ibigo bajyamo bibafasha ariko hejuru y'ibyo ngibyo hajyabaho gusangira nabo n'ikindi dushoboye kubafasha muri label yacu cyangwa se muri foundation ya Gasogi tukibafashe ariko hejuru ya byose habeho ubuvugizi uko leta yacu ibyo bintu bishoboye nta ibigo birahari izo treatment zose zirahari muri government so muri make iyo niyo projet ntekereza nkuru ibindi ni indirimbo ni bisanzwe ari indirimbo igiye gusohoka azayibabwiraho ariko mu ma projet navuga ari big nayo ngayo wenda tutaraharenga ndagira ngo ntumire n'abantu abantu bose muri rusange inshuti za Gasogi abantu bamukunda bishimira iterambere rye ubu uyu munsi twatangiye group ya WhatsApp ya HOTS Hope on the Street so ninge admin wayo ukeneye kujya muri iyo group cyangwa se ukeneye kugira icyo twunganira muri icyo gikorwa kuko of course ni igikorwa gikeneye ubushobozi ikindi ni igikorwa buri muntu hari abantu benshi babyifuza kubikora ariko badafite inzira yo kubikora cyangwa se wenda yifuza ngo gufasha abana bo ku muhanda ariko atabasha kubageraho wenda atari hafi so twifuzaga ko twakwihuza iyo group irahari ushobora kutwandikira kuri WhatsApp kugira ngo mvuge nimero tugiye gukoresha utwandikire kuri WhatsApp tukwadinge muri group ibikorwa tubigendanemo group turi kumwe na mama Gasogi nawe so nimero ni 078 ubwo reka nyisubiremo nyitangire neza ni 0783 5 62 25 0783 62 25 0783 62 25 uratwandikira kuri WhatsApp tugushire muri group ya Hope on the Street gahunda zose dufite ujye zigezwaho nibyo n'ubwitange bwose bwabaye abashoboye kwitanga ku bwabo bana byose bizajya bikorerwa muri group n'izindi gahunda wenda n'abana dufite bashya bakeneye kwitabwaho nabo tuzatubagezaho muri group ku buryo bwihuse numva ari byo ngibyo navuga wenda kuri mikoranire tugiye kujyamo ubu ngubu uko rero nuko bimeze cyane icyamamare superstar Rwanda umwana wose imihanda none ubu akaba yiga he King David Royal Kid International School ako none ngo ninguhuza n'abana none ngo kucyongereza arega bariya igihe cyagiye bari bambone ariko ubu ngo mbahe kubahe baguhawe cyane bose ubundi wumvaga ndi gukoramo
Fabrice ko ahubwo nashakaga kwegera hirya ngo mve mu kiganiro. ariko none urabafite Mbafite mu bugwate. ariko ngo none ufite umuzigo wa danje ugiye gukubita hanze Mu kanya gatatu na n'ubu turi muri studio. indirimbo ngo y'uburyoherana ngo wavuye imihanda ukaba ugiye no gusubira gufasha abana bari ku mihanda niko Bitavugwa. noneho Gasogi abantu bamwitege Banyitege hari kutanyitega ukagwa mu kumana mutego. waranakuze Ariko mana ukuri kw'Imana undi mideni. muri interview man Rigomba kuvugwa ngomba kukuraburiza. uretse navuga kakantu katumitirani ba ndaguteza abafana N'ayandi ariko nyine ndaguteza abafana indirimbo yawe ntibazayumva let me keep. reka tuyabikirana baba nibyo sawa Ariko nyine ushaka kuyamenya aha ngaha ari kuri radio BBC uzajya uzayumva. niko bimeze cyane rero ubwo amasezerano uko ameze ni hagati ya Gasogi ari yaherekejwe n'umubyeyi we ndetse na Regi Banks Limited ni company n'ubundi Regi Banks ni umuntu usanzwe n'ubundi ari afasha abana ni umuntu ukundana w'abana cyane n'umuntu usanzwe amenyereye ibintu by'umuziki cyane abari hafi y'abahanzi urumva ko ibintu Gasogi agiyemo bizamubera ibintu byiza cyane dusoza Banks hari icyo nakongeraho ngo umuntu yimyibagiyeho gake ariko negera nabyo mbivuge ngo iyi movement dutangiye nubwo ari iya Gasogi ntabwo nge nshaka ko byitwa ko ari iya Gasogi wenyine ndashaka ko byitwa iya community ya Gasogi abantu bamukunda inshuti ze bantu babifuza no kuvugana nawe bantu babifuza kumugira inama ko aracyari umwana keneye inama nyinshi hanyuma nge wenda ndi manager wayo kuko ari ngiye manager y'ibintu bye ariko hejuru y'ibyo ngibyo hari umubyeyi we kuko byose nyine tubikora ari utanze uburenganzira niwe boss wacu so ndagira ngo hari umuntu udashobora kumbohokaho sibyo hari umuntu udashobora kumva ko wenda bibaho akumva ashaka kuvugisha umubyeyi kubijyanye wenda na projet dufite kubijyanye n'ibindi wenda no ku mwana n'ibindi nyine urabizi so ngira ngo mama we atange nimero ya telefone abahe nimero ya telefone hari icyo mwifuza kumuvugishaho nabo bamuvugisha cyane cyane ko wenda turi buze no kuzibashyirira hejuru ariko kugira ngo biborohere kuyibona ariko nawe ashobora kuyivuga n'ubundi nimero yanjye ni 078812 77952 bayisubiramo 078812 77952 Urugendo TV nukuri jya ndabemera